Let your spirit fall upon us all. As in Jerusalem in the upper room. Let your spirit fall upon us all. Baptize us all with the holy fire. Umwuka wawe umusuke kuri twese nk'uko byagenze kijya gihe. Power of thy spirit work in our midst. Umwuka wawe ukorere hagati yacu. Kandi wemere bigaragaza hagati yacu, kandi nanone uduhe ubugingo imibereho iberanye n'ubutumwa bwiza. Let your spirit fall upon us all. Usuke umwuka wawe wera kuri twese nk'uko byagenze cya gihe cya kera. Nk'uko byagenze kijya gihe cya kera. Tubashe kwakira imbaraga zawe. Duteranye nk'uko byagenze kijya gihe cya kera. Umugisha wawe mu mbaraga kuri mugoroba. Ubwiza bwawe bugaragare nk'uko byagenze kijya gihe cya kera. Uze hagati yacu nk'uko byagenze kijya gihe cya kera. Ngwino hagati yacu nk'uko byagenze kirya gihe cya kera. Dushyireho ibiganza byawe
uzuye hagati yacu uko byagenze kijya gihe cya kera, kandi uturambikeho ibiganza byawe. I greet you all very warmly, near and far, in all of Europe, on all the continents. mu izina ry'umwami wacu Yesu We are Kristo. grateful to the Lord our God that He Abo mu migabane has yose given this turashima possibility Imana umwami that all in all the world can yemeye listen ko haboneka buno buryo and can see. kugira ngo twese bari mu isi yose tubashe gukurikira. It's still valid. Gather ye my people, that they may kandi hear biracyafite my agaciro n'uyu words. munsi Also today, yuko wherever we might be gathered tubasha now, kumva ijambo ry'Imana nanone. it comes to fulfillment where two Ijambo ry'Imana or rivuga three ngo are gathered aho in babiri my cyangwa batatu name, bateraniye biracyasohora n'uyu munsi. there I am in the midst of them. And abateranye as bose mu the izina choir has ryanjye just nanjye said nzaba now, mpari, nzaba ndi kumwe nabo. let your spirit fall upon all of us. The Holy Spirit leads kandi nk'uko korali imaze kubiririmba truth. turashaka ko umwuka The w'Imana Holy Spirit asukwa kuri twese. Umwuka wera yahumekeye ku ijambo ry'Imana, kandi iyo binyuze ku mwuka wera nibwo tubasha guhishurirwa ijambo ry'Imana. Noneho ubu turiho tugeze mu gihe cy'umwihariko, twese twaramaze kubyumva no kubisobanukirwa. Twasobanukiwe ko yuko ibyerekeye imihindagurikire y'ikirere no gushyuha kudasanzwe ko kuri iyi si, noneho hamwe n'iyi virusi ya corona, ni ibintu bitumvikana rwose. Mu byumweru 6 hamaze gupfa abantu bagera ku 60,000, kandi ikibazo noneho ni iki ngiki, no kwibaza ngo ese iteka ryose bazarimara bari hehe? Ese bari biteguye guhura n'umwami? mu ibwiriza butumwa bwiza, ikintu cyangombwa cyane nuko tubasha kwerekana mu buryo bugaragara neza, tukereka abantu yuko Yesu Kristo umwami wacu yapfuye kandi yadupfiriye, nk'uko uyu munsi nanone. Kandi rwose turi mu minsi ya Pasika, kandi bene data na bacu bakundwa, namwe inshuti, mu myaka 68 itambutse, nagiye ngira umwanya mu materaniro ya Pasika buri wa gatandatu, buri ku cyumweru cya Pasika twarateranaga, kandi twebwe tugaterana nk'itorero ko kugira ngo twumve ijambo ry'Imana ry'agaciro kandi ryera. Kandi none muri uyu mwaka ibintu byose byahindutse, kandi dushobora kuvuga tuti yuko iherezo ry'igihe rwose ryegereje. Ntabwo nshaka kubisobanura cyane kubera ko twabivuzeho, ariko noneho ku birebana n'agakiza kasohojwe, kubabarirwa ibyaha n'ibigendanye n'ibyo byose, bene data na banjye bakundwa, ntabwo duhumiriza amaso imbere y'ibiri kubaho, ahubwo twebwe dufata icyerekezo, duhawe icyerekezo n'ibyanditswe byera, maze ku ijambo ry'Imana ry'ukuri ryera, cyane cyane no kubigendana n'iki gihe cyacu. Umwami wacu yarahanuye ibyagombaga gusohora muri iki gihe. Muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 1 n'uwa 2, Umwami wacu yabajijwe ibibazo bitatu. Arabazwa ati, ese urusengero ruzasenywa ryari, kandi ni ikihe kimenyetso kizabanziriza kugaruka kwawe?
noneho abazwa n'ikimenyetso cy'imperuka. Ni Matayo igice cya 24 ku murongo wa 14 turasoma yuko ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzabwirizwa amahanga yose, kugira ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Kandi rwose ndabizi neza yuko abatizera badakunda kumva yuko imperuka izabaho. Bose bishakira kwikomereza kubaho no gukomeza kwikorera ibyo bakora, ariko Imana yo, Imana ifite umugambi wayo, umugambi kubaremwe. Kandi rwose nk'uko umwami Imana yaremye ibintu byose ikabirema mu minsi 6 ikabirashoje, noneho umunsi wa 7 ikaruhuka. Ni nako bimeze n'uyu munsi yuko imyaka 600 uhereye kuri Adamu, iyo myaka yararangiye. Noneho ubu ngubu twegereje rwose, mbere y'umunsi wa nyuma w'imyaka 2000 byashuwe aragaragara yuko umwami wacu nk'umwami azategeka imyaka 1000, kandi natwe hamwe nawe. Kandi kubw'ibyo twegereje rwose ndetse cyane, twegereje icyo gice cya nyuma kibanziriza kugaruka kwa Yesu Kristo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryera kandi rikiranuka, ubutumwa bwiza bw'agakiza bukiri kubwirizwa amahanga yose n'indimi. Kandi rwose dushatse kuvugisha ukuri, bene data namwe nshuti, namwe bene data n'abashuti bacu bakundwa, ibintu biramutse bigumye gutya, noneho isi igakomeza gushyuha, ndetse mu kwa 3 no mu kwa 4 nta mvura yabayeho, ese ninde noneho mubibyi wabasha kubiba? Ninde wabasha guhinga? Ubu ngubu ninde wabasha gusohoka ngo ajyane imbuto mu murima niba imvura itabanje gutegura ubutaka? Bene data bacu bakundwa, twabonye ibyo byose, mwumvise amakuru uburyo amashyamba yahiye n'ibindi byose biri kubaho. Rwose ibyo ngibyo tuzakomeza kubibona, tuzakomeza kubona byose byanditse muri Matayo 24. Inzara hirya no hino, amapfa, gutakaza ibyiringiro, ibi byorezo, ibi byose byanditse mu ijambo ry'Imana, kandi byarahanuwe mbere ndetse biri imbere y'amaso yacu. Noneho turareba, iyo turebye kuri ibyo bimenyetso byose umwami wacu yavuze, avuga ati nimubona ibyo byose, nimubona ibyo byose bisohoye, noneho muzubura amaso yanyu murebe hejuru, kubera ko gucungura kwanyu kuzaba kwegereje. Mwami wacu n'umucunguzi we arimo gusoza umurimo we, wo gucungura hamwe n'amahanga yose n'indimi n'amoko, noneho nk'itorero rya Yesu Kristo. Noneho kandi umwami wacu azasoza umurimo we nanone hamwe na Israeli, nk'uko mu byanditswe byera, mu isezerano rya kera n'isezerano rishya byavuzwe mbere. Ibyo ngibyo rwose twabibwiwe mbere. Uyu munsi ndashaka muri iki gice cy'umwihariko cyo muri Yesaya 53 gusomamo imirongo 2 cyangwa 3, ukuvuga ngo twakagombye gusoma kino gice cyose. Ni igice gisobanura ibyerekeye umwami wacu n'umucunguzi waje kuri twe, waje mu mubiri, waje agahinduka umuntu kugira ngo aducungure. Hano muri Yesaya igice cya 53 mu mirongo ya mbere rwose uhereye aho gitangirira, ninde wizeye ubutumwa bwacu?
kandi ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde? In verse 4, noneho he has umurongo wa kane, borne our ni griefs ukuri and ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho, uburwayi bwacu nibwo yishyizeho, esteem him. imibabaro yacu niyo yikoreye, Blessed imibabaro yacu niyo yikoreye. be our Lord. Imana yacu ishimwe kandi Our himbazwe, diseases, umwami wacu ashimwe kandi ahimbazwe. Uburwayi bwacu sorrows, yarabwikoreye, he carried, imibabaro yacu no kuribwa kwacu yabyishyizeho. while we Noneho twebwe esteem him twamutekereje nk'aho, smitten of God, twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana agacumitwa nayo, agacishwa bugufi. he was wounded Nyamara for our nyamara transgressions, ibicumuro byacu, he was bruised ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, iniquities, yarashenjaguwe, the chastisement yashenjaguriwe gukiranuka of kwacu. our peace was upon him, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, and cyari with kuri his we, stripes we are kandi healed. imibyimba ye niyo And then the man of God adukirisha. writes, verse 6, all we like sheep have gone Noneho astray, nyuma umuntu w'Imana brothers and yaranditse aravuga ati sisters, also twese we twayobye nk'intama went zizimiye. astray. Bene data bashiki bacu bakundwa, God, natwe ubwacu twari inzererezi nk'intama mercy on us. zizimiye, ariko The divine message, Imana yatugiriye ubuntu, yatugiriye the imbabazi, forgiveness of yatugiriye sins, imbabazi n'ubuntu, ubutumwa bwiza bw'agakiza, salvation was proclaimed gucungurwa k'ubugingo, Jesus Christ, agakiza karabwirijwe, by grace, kabwirijwe na Yesu was Kristo given to us, umwami wacu kubw'ubuntu bwe, which belongs into this kandi natwe context. twahawe ako gakiza. Ariko ku murongo wa 10, Yet it muri pleased iki the gice Lord hano hagendanye n'igitekerezo kivuga ngo bruise him. ariko Uwiteka yashimye, ku murongo wa 10, He has put ariko Uwiteka yashimye kumushenjagura, shall make his soul an offer. yaramubabaje. Mu Kidage baravuga ngo yamuteje He uburwayi, shall see his seed, ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha, azabona urubyaro, azarama. Just very mighty. Everything foretold in Mbega ibintu byiza cyane, what is contained byose byavuzwe mbere bitaraba, from God. ibyari biteganyijwe mu mugambi w'agakiza k'Imana. Especially Matthew, Iyo tugiye mu isezerano rishya, by'umwihariko and then also muri Matayo 27, noneho the Lord, no mu bundi butumwa bwiza, a way umwami Imana, approach. In Gethsemane, umwami wacu yanyuze mu nzira igoye cyane, and he cried yanyuze out, mu nzira yo gusuzugurwa, not my will yararwanye igorigota, maze aravuga ati be done. bye kuba uko mbishaka, ahubwo ubushake bwawe aba ari bwo let buba. this cup pass Niba bishoboka, over me. aravuga ati niba bishoboka kino gikombe kindenge, ariko He went to yagombye the kukinywa, cross. yagombye kukinyweraho, maze He arapfa, conquered death, atugira ku musaraba, all the yanesheje powers urupfu, of darkness, yanesheje ukuzimu, God. And on the third n'imbaraga day, zose z'umwijima he yarazinesheje, rose. kandi ku munsi wa gatatu And he could cry out, yarazutse, I live, maze and he yashobora kuvuga shall ati, live also. yashobora kuvuga ati ndiho, In uko Matthew 27, ndiho namwe muzabaho. we have Noneho the description. hano muri Matayo 27 turabona ubusobanuro buhagije Which brings us tears into our eyes. bushobora gutuma twese amarira atemba mu maso yacu. Iyo turebye uburyo A crown of thorns they made. umwami wacu yasekerewe, uburyo yahindutse uwo gusekerwa, bamwambitse ikamba ry'amahwa ku mutwe, They called him, they mocked him noneho as the king of the Jews. bamaze bamwita bamushungera ngo ni umwami, barimo bamushungera ngo ni umwami w'Abayuda. Ariko bene data bashiki bacu bakundwa, umwami wacu umukiza yanyuze mu nzira igoye cyane, Redemption. We kandi can all read it. Especially yasohoje gucungura,
mushobora kubisoma. verse 28. Yasoje ibijyanye no gucungura by'umwihariko yereka umurongo wa 28 n'umurongo wa 29 n'indi mirongo ikurikira. Ibyo bamukoreye, ibyo bakoreye umwami wacu, baramusekereye, baramuciriye amacandwe, baramukubise, maze ce chemin difficile pour nous igoye kubwacu yayinyuzemo, yagiye ku musaraba ku bwacu, kandi nk'uko twabisomye, urubanza rwagomba kugwa kuri twe, urubanza twagomba gucirwa twebwe, urubanza rwagomba gucirwa bari mu isi, yararwikoreye. Kandi noneho ku musaraba i Golgotha yafashe umwanya wanjye, afata umwanya wawe, maze ku bwacu atanga amaraso ye, amaraso y'isezerano rishya. Kandi nk'uko twabivuze kenshi, mu Balewi igice cya 26:11 byanditswe yuko ubuzima bw'umubiri buri mu maraso y'umwami wacu n'umukiza wacu. Amaraso y'Imana ariyo yatanze ku bwacu, kandi umukumbi wacungujwe amaraso twakiriye kubw'ubuntu ubugingo bw'Imana, ubugingo buhoraho, nk'uko byanditse yuko wakira umwana w'Imana ahabwa n'ubugingo buhoraho. Utaramwakiriye we nta bugingo buhoraho afite. Ni ibintu byiza cyane kandi byangombwa yuko tugomba nk'abantu kumenya imigambi y'Imana yacu, kandi tukemera gukurikira ako gakiza tutaneguye Imana, tutagize icyo dushinja Imana, kubera ko twagombye kuba twarazimiranye na Adamu, nk'uko byanditse yuko nk'uko icyaha cyazanywe n'umuntu umwe, maze icyaha kikinjira mu isi, uko niko no kubarwaho gukiranuka binyuze mu kumvira k'umuntu umwe byatumye abantu bose babarwaho gukiranuka, abizera bose. Umwami wacu, noneho turabivuga kandi nanone, umwami wacu yanyuze muri iyi inzira yo gusuzugurwa, ava i Getsemani agera i Golgotha. Noneho aravuga ati byose birarangiye, gucungura, agakiza karaboneka. Imana yari iri muri Kristo, kandi yiyunga n'abari mu isi. Ibyo ntabwo bihagije, ntabwo bihagije kwizihiza wa gatanu mutagatifu cyangwa kwizihiza Pasika, ahubwo twebwe tugomba rwose buri wese kwigerera, kwishyikirira ibyo Imana yasoje ku bwacu, imbabazi z'ibyaha byacu, ubuntu bw'Imana, agakiza k'ubugingo bwacu. Twagira ubuntu bwo kunyura muri ibyo byose buri wese ku giti cye, kandi kubw'ibyo itegeko ry'ibwirizabutumwa ryaratanzwe. C'est pour cette raison dans le monde entier et prêcher l'évangile à toute la création. C'est le mandat divin de dire à l'humanité déchue que Dieu était en Christ. Personne n'a besoin de se perdre. Lui, en tant que sauveur, il l'a porté sur lui notre condamnation. Et sur la croix, il est mort. Il a été enseveli. Et le troisième jour, il est ressuscité des morts. Nous lisons ensuite
Dans l'évangile de Jean, chapitre 19, verset 33. S'étant approché de Jésus et le voyant déjà mort, il ne lui ariko bageze kuri Yesu basanga amaze gupfa ntibamuvuna amaguru. Mais un des soldats lui perça le côté avec une lance et aussitôt il sortit du sang et de l'eau. C'est accompli. Bien, mes frères et sœurs, disons cela encore avec un cœur reconnaissant. Nous suivons notre Seigneur sur ce chemin et sommes reconnaissants de ce qu'il est allé sur ce chemin et que pour nous il a payé ce prix. Lui qui était sans péché, il est devenu pour nous péché pour que nous devenions et recevions la justice de Dieu. Et nous pouvons voir ici qu'il est écrit au verset 34 qu'il lance aussitôt percer son côté et le sang bien mes frères et sœurs, si nous allons Dieu le Seigneur avait déjà ouvert le côté d'Adam. Il avait fait sortir Ève et l'avait ramené de nouveau à Adam. maze yongeye kugarura Adamu aramukangura. Adamu aravuga ati uyu nakara ko mu maraka yanjye n'igufwa ryo magufwa yanjye. Nous avons le deuxième Adam. Hano turabona Adamu wa kabiri kandi bene data bashiki bacu bakundwa. Aussi certain que cela a eu lieu, nkuko rwose ibingibi byabayeho, la rédemption a été accomplie. maze gucungurwa kwabasha gutora. C'est aussi certain que ni nako ari by'ukuri cyane rwose yuko pris dans l'adoption, twafashwe tukagezwa mu gucungurwa binyuze mu kuvuka bwa kabiri, parole en vertu du sang biturutse mu ijambo rifite imbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo n'umwuka w'Imana, maze tubasha kuvuka bwa kabiri kubw'ibyiringiro bishya, ibyiringiro bizima, maze duhinduka abakobwa n'abahungu b'Imana kubw'ubuntu bw'Imana. Il est écrit, nk'uko byanditswe ngo vous qui n'était pas mon peuple, mwebwe abatari ubwoko bwanjye muzitwa abana b'Imana nzima. Disons encore une fois, reka nanone tuvuge tunabisubiremo kandi tubivuge mu buryo bwumvikana rwose. turiho mu gihe cyegereye cyane kugaruka kwasezeranywe k'umwami Yesu Kristo. Le vrai message divin du salut, kandi ubutumwa bw'Imana bw'agakiza bw'ukuri bw'agakiza, agakiza, imbabazi, ubuntu sont encore prêchés, biracyari kubwirizwa, biracyari kubwirizwa n'ijwi ryumvikana rwose kuri iyi si yose. kandi tugomba kubivuga yuko Imana nous a pas donné une communauté. Imana ntabwo yaduhaye kugira umuryango w'abakristo cyangwa itorero gusa aho ngaho, ahubwo yaduhaye ubuntu, yatugira ubuntu bwo kwizera umurimo wasojwe igorogota wo gucungura, bityo tubona ubutware n'ubushobozi bwo guhinduka abana b'Imana. Nous devenons des enfants de Dieu. tukava kuba abana b'abantu tugahinduka abana b'Imana binyuze ku wa kabiri, tumaze kwakira imbuto itabora ijambo ry'Imana, imbuto yabibwe mu mitima yacu, atari idini hoya cyangwa igikorwa runaka cya kidini, ahubwo hano tuvuga ku gikorwa kidasanzwe Imana yakoze muri twe kubwo kwizera
binyuze ku mwuka wera. Uko niko mu gihe turi kumva ubutumwa bwiza bwuzuye busesuye bw'agakiza, maze tukizera ubwo butumwa n'imitima yacu yose, aho niho noneho ibyo byose bibasha gusohora ku bwacu. Mu Baroma igice cya 5, Baroma igice cya 5 ku murongo wa 15. Mais il n'en est pas du don gratuit ariko impano y'ubuntu bw'Imana, l'offense, impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihuriro n'icyo gicumuro, ou alors de la transgression, car si par l'offense ou la transgression d'un seul, il en est beaucoup, ubwo igicumuro cy'umwe cyateye abantu benshi urupfu, niko la grâce de Dieu, niko ubuntu bw'Imana n'impano y'ubuntu, le don de la grâce, niko ubuntu bw'Imana n'impano y'ubuntu bw'umuntu umwe ari we Yesu Kristo, Yesu Kristo, était abondamment répandu sur beaucoup qui ont cru. byarushijeho gusaga kuri benshi bizera. Hano umwami wacu mukiza aragaragazwa rwose nk'umuntu, mu gihe umwami Imana nk'Imana ntabwo yashobora gupfa, Imana ntabwo ipfa, mais la parole est devenue chair, ariko ijambo ryahindutse umuntu, umwami w'ubwiza, umwami w'icyubahiro yaje muri twe hano ku isi, aravuka umunsi wa 8 arakebwa. Kandi bene data bacu bakundwa, ibi byose byabereyeho, byabayeho ku bwacu, maze yagombaga guhinduka umuntu kubera umuntu, kugira ngo tubashe kugarurwa mu gihagararo cy'abakobwa n'abahungu b'Imana. Noneho mu Baroma igice cya 5:18 turasoma, ainsi donc comme par une seule, nuko rero ubw'igicumuro cy'umuntu umwe, condamnation, nuko rero ubw'igicumuro cy'umuntu atteint tous les hommes, de même par un seul acte, ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umwe, cyakozwe n'umuntu umwe, qui donne la vie gutsindishirizwa à tous les hommes, cyahesheje abantu bose comme par la désobéissance d'un seul homme, kandi kuko ont été bahabwa ubugingo, kandi nk'uko kutumvira Imana k'umuntu umwe kwateye ko abenshi baba abanyabyaha, niko no kuyumvira kumwe kuzatera ko abenshi baba abakiranutsi. Beaucoup seront rendus justes, abenshi bazahinduka abakiranutsi. Ça, c'est ibi ni ibintu bikomeye cyane by'imbaraga, de condamnation, nta rubanza rukiriho, nta rubanza rugihari, désobéissance d'un seul homme, nta rubanza rugihari, dans lequel la mort kubwo kutumvira k'umuntu umwe urupfu rwinjiye muri iyi si, ariko en raison de l'œuvre, noneho ku mpamvu y'igikorwa cyera, igikorwa cyo gucungurwa cyasohojwe n'umuntu umwe wumviye akumvira kugeza ku rupfu rwo ku musaraba, agatakaza ubugingo bwe ku bwacu. Nabwo buryo ku bwacu kubwe twabashije kubarwaho gukiranuka inshuro imwe kandi burundu. Kwizera umwami wacu, umwami wacu aba ari we uhabwa ishimwe n'icyubahiro no gusengwa no guhimbazwa iteka ryose. By'umwihariko rero tous ces versets précieux, kubw'imirongo myiza cyane ya Bibiliya itwereka uburyo, ce qui est arrivé pour nous, itwereka ibyasohoye ku bwacu, byabaye ku bwacu.
Mu Efeso igice cya gatatu au verset 11 nous lisons ku murongo wa 11 turasoma Éphésiens chapitre 3 verset 11. Efeso ibice bitatu murongo wa 11. Selon le dessein éternel qu'il a mis à exécution par Jésus-Christ notre Seigneur. Selon le dessein éternel qu'il a mis nuko yabigambiriye kera kose muri Kristo Yesu umwami wacu notre sauveur, notre Seigneur. Maze ikabisohoza mu mwami wacu mukiza imigambi y'iteka yashyizwe mu bikorwa n'umwami wacu Yesu Kristo iby'Imana yari yateguye uhereye mu iteka ryose ni muri Yesu Kristo notre Seigneur et Rédempteur, umwami wacu n'umukiza, que par sa grâce binyuze ku buntu bwe kubw'ubuntu bwe yabashije kubisohoza yabashije kubishyira mu bikorwa maze arabiduha kubuntu bwe. Mbega amahirwe bene data bashiki bacu bakundwa mu moko yose mu ndimi zose sur toute la terre, mu isi yose. Nous disons à tous, et cela au nom du Seigneur, bose kandi mu izina ry'umwami wacu yuko turabivuga n'imitima yacu yuko twizera n'imitima yacu kandi rwose 100% turizera rwose twizera iby'Imana mu ijambo ryayo ibyo yatubwiye kandi tubwira n'uyu munsi turabyizera 100% yuko agakiza yuko gucungurwa byasohotse kandi yuko umuvumo wavanywe kuri twe kandi yuko gucirwa iteka urubanza rwacu rwaguye ku mwami wacu mukiza. Noneho twese abana b'abantu maze kubw'ibyo duhinduka abana b'Imana kubw'ubuntu bw'Imana. Uko niko Imana mu iteka ryose mu migambi yayo no mu guteganya kwayo nuko yabiteguye maze nuko yabishatse nuko yabiteguye. Niyo mpamvu muri iki gihe cyacu irimo gusohoza umurimo wayo mu bacunguwe mu batoranijwe. Mu Efeso igice cya mbere umurongo wa 7 nanone en lui nous avons la rédemption par son sang, niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye péché ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Ibintu byiza cyane rwose by'agaciro. Umwami wacu aba ari we uhabwa ishimwe kandi nk'uko ku itangiriro nk'uko twatangiye tubivuga rwose twegereje cyane iherezo ry'igihe cy'ubuntu kandi nk'uko nabivuze ubutumwa bwiza sera prêché uzabwirizwa nk'ubuhamya ku bantu bose ku moko yose n'indimi zose. Maze umwami wacu yaravuze ati nyuma yaho imperuka izahera ko ize. Matayo 24:14. Abantu babyizera batabyizera Imana yo kubw'ibyo ntabwo izahagarika ntabwo izahagarika ibyo yateguye kubwo abantu batizera. Yo izasoza umurimo wayo kugeza ku iherezo kandi hahirwa umuntu ushobora kwizera nk'uko ibyanditswe bivuga nk'uko birivuga kugeza ku itangazo rya nyuma avuga ngo yuko noneho haregereje cyane kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo. Ibintu byose bigomba kugarurwa 100% guhuza n'Imana guhuza n'ijambo ryayo. Kandi noneho muri iki gihe cyacu Imana yagize abantu b'umwihariko badasanzwe. Uyu munsi ushobora kubivuga kubera yuko ibyo ngibyo nabashe kubibamo jye ubwanjye nabibonye n'amaso. Yaba amateraniro akomeye cyane yarimo Billy Graham qui appartenait à l'église baptiste, mais dans le monde entier, il est devenu connu et yaramenyekanye cyane yabwirije ubutumwa bwiza appelé beaucoup à Christ, yahamagariye abantu benshi kuri Kristo, a conduit beaucoup à Christ, yagejeje benshi kuri Kristo. Ariko ndetse na nyuma yaho habaye undi muntu wa kabiri William Branham
dans le pentecôtiste. Et cet homme de Dieu, William Branham, a réellement, dans notre temps, reçu un appel surnaturel. yakiriye umuhamagaro udasanzwe uturutse ku Mana tariki 11 z'ukwa gatandatu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 33. Et je dis seulement la dernière partie. Kandi ndavuga agace ka nyuma gusa kubirebana n'ubutumwa bw'Imana, ubutumwa yahawe. Ce message divin ubutumwa bw'Imana devait atteindre toutes les extrémités de la terre. Bwagomba kugeza ku mpera zose z'isi, kandi uyu munsi bene batatu bacu bakundwa mureke mbivuge nk'ubuhamya. Kandi ndasaba de comprendre cela, ndasaba ko mubyumva neza mu buryo bwiza. Nous avons le 2 avril qui vient de passer. Itariki 2 z'ukwa kane zitambutse, itariki 3 z'ukwa kane 63. Itariki 3 z'ukwa kane mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 63. Kuri jye l'un des jours les plus importants. N'umwe mu minsi idasanzwe m'avait ordonné, minsi ikomeye kuri jye, nibwo umwami wacu yantegetse kujya mu yindi migi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 62. Itariki 2 z'ukwa kane nibwo umwami yanyoreje mu migi yindi kubwo kubwiriza ijambo ry'Imana. Itariki 2 z'ukwa kane 1962. C'est pas moi. Kandi ntabwo ari igihe wavugishije Imana, ahubwo Imana niyo yamvugishije n'ijwi ryumvikana kandi rikomeye, maze ambwira aya magambo. Arambwira ati kugira ngo aya magambo ntabwo akwiye kubwirizwa hano i Krefeld gusa, ahubwo iri jambo rigomba kubwirizwa mu isi yose. Kandi uko niko uko niko natangiye ingendo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 64. Nibwo natangiye urugendo rwa mbere rw'ibwirizabutumwa mu Buhinde, muri Jordania no mu bindi bihugu. Bene data abashiki bacu bakundwa, ndacyafite mu mutima de mentionner encore ces jours en avril. Rwose kuvuga iyo minsi yo mu kwa kane ni itariki 9 z'ukwa kane. Ndashaka kubivuga kubw'impamvu ikurikira, kubera ko turiho tugeze mu gihe rwose aho Abaroma 13 by'umwihariko bifite icyo bivuze cyane kuri twe, yuko buri butware bwose bushyirwaho n'Imana, kandi yuko twese tugomba kumvira ubuyobozi. Abantu bo mu gice cya 13 ibyo ngibyo tubikora n'umutima wacu wose, atari ukwijujuta cyangwa kugira icyo tuvuga. Tuguma mu rugo rwose, nubwo mwana datati yabibaze neza, ambwira yuko 50,000 connexions dufite amakonexion arenga 50,000 uyu munsi dans le monde entier. Mwisi yose abikonekse kugira batwumve ni connexion 50,000. Bose biragaragara ko Abaroma 13 ku Badage bose ari ikibazo gikomeye, kubera ko le 9 avril itariki 9 z'ukwa kane mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 45 Dietrich Bonhoeffer nibwo yishwe. Et cela ça a été kandi ibyo ngibyo byabaye bitanzwe itegeko n'uwitwa Fila, kubera ko yari yanze kumenya Abaroma 13, kubera ko yari yanze kumvira ubuyobozi bw'ubwo butware bwa gatatu. Yari yanze kwemera ibyo guverinoma y'icyo gihe yuko ari ubutware buturuka ku Mana, kubera ko atashoboye kubikora. Itariki 9 z'ukwa kane 1945 yarishwe. Ukwezi kumwe kubanziriza kurangira kw'intambara ya kabiri y'isi. Ibi mbivuze kubera iyi mpamvu yuko tugomba rwose, n'est-ce pas, mal utiliser la parole de Dieu. Mais nous sommes abantu bashobora gukoresha ijambo ry'Imana nabi, ariko twebwe dushimana ko twumvira ijambo ryose ry'Imana, nous soumettre tel que le Seigneur le permet, kandi tukaryumvira nk'uko umwami abyemeye. Noneho nihuse donc aussi le 10 avril 1966, nanone ku itariki 10 z'ukwa kane 1966 wari umunsi udasanzwe. Nanone
itariki 10 z'ukwa kane 1966 narindi mwishingura rya mwene data mukundwa amaze kuvuga muri Amerika itariki 10 z'ukwa kane mwaka w'igihumbi kimwe 1966 je suis allé nagiye dans la chambre où nagiye mu cyumba aho umubiri wari uri et je suis allé avec le directeur najyanyeyo n'umuyobozi les marches manuka amaesikariye noneho ngaho mwene data Branham niwe yari aryamishijwe umurambo we noneho twese tuzi ibibera muri morgue. Nous savons tous que il avait eu un accident murabizi ko yari yagize impanuka mu kwa 12 mu 1965. Donc une voiture no kuvuga ngo imodoka est allée frontalement modoka yaje itumbiranye niye maze ziragongana. Le pare-brise a été cassé mais parabrise irameneka ariko mu kwa kane yewe amaso yanjye ubwanjye yabonye mwene data Branham aryamishijwe. Son visage était resplendissant, il souriait. Isura ye yari yishimye, yari ameze nk'ari guseka. Et il souriait. Yari umurambo we amaso arabagiranaga. Ameze nk'uri guseka, nta gikomere afite mu maso. Mutekereze iyo manuka, ariko nta n'inkovu yari afite, nta n'igikomere. Le cercueil à la mort. Yari ibikomere byari yakize. Namubonye mu isanduku mu burukiro yambaye neza, yambaye karavate mu mwaka wa 1966 itariki 10 z'ukwa kane, maze ku itariki 11 yakurikira gushyingurwa. Ku itariki 12 nahamagaye bene data bose bari bafite inshingano, mbasaba ko ibibwiriza by'umuntu w'Imana William Branham byari byarashyizwe ku makasete, byari byaramaze gushyirwa ku makasete icyo gihe. Nabasabye ko ibyo bibwiriza bishyirwa mu mabroshire, bikandikwa, bigashyirwa ku mapuro, bigasobanurwa mu zindi ndimi. Bene data bashiki banjye bakundwa, ntabwo ndi kubivuga ku bwanjye, ahubwo iyo hataza kubaho mwene data Frank ku itariki 12 z'ukwa kane mu mwaka wa 1966 i Jeffersonville, une seule prédication du frère Branham. Nta kibwiriza na kimwe cya mwene data Branham cyari kuba kiri mu mabroshire. Bose nyuma yo gushyingura mwene data bose basubiye mu rugo bacitse intege, ariko Imana yarashoboje kwemeza bene data yuko ibibwiriza bigomba gushyirwa ku mapuro kugira ngo bibashe gusobanurwa mu zindi ndimi. Kandi iyo turebye inyuma, kuri iyo myaka yose itambutse, were mwaka wa 1958 nibwo twatangiye gusobanura ibibwiriza bya mbere bya mwene data Branham, kandi twarasobanuye n'ibindi bibwiriza bene data bose. Bene data bose bo mu bihugu bitandukanye ni nabwo buryo babashe gusobanura. Ibingibi ndabivugira iyi mpamvu ikurikira, kubera ko Imana kubw'ubuntu bwayo iyo yateguye ibintu byose mbere, kandi ibintu byose mu gihe gikwiriye n'ahantu hakwiriye bibashe gusohora. Noneho kugira ngo ubutumwa bwa nyuma bubashe kugera, kandi uyu munsi bwageze ku mpera zose z'isi, kandi ibyo byose byari umugambi w'Imana. Kandi nk'uko nabivuze nangira, umwami wacu ubwe yarabivuze ati, ubu butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buzabwirizwa amahanga yose kugira ngo bube nk'ubuhamya. Noneho nyuma yaho est arrivé dans notre temps. Kandi ibyo ngibyo bisohoye muri iki gihe cyacu, n'umutima uvugisha ukuri imbere y'Imana umwami. Nshobora kuvuga nti uyu munsi toutes ces écritures, ibi byanditswe byose n'iby'Imana prévu pour cette époque, yateguye byose ku bw'iki gihe, bisohoye imbere yacu, bisohoye imbere y'amaso yacu. Kandi no kubirebana n'imperuka y'igihe,
kubirebana n'imperuka iherezo ry'iminsi ibimenyetso bigaragara imbere yacu nk'uko abahanuzi bavuga, kandi twebwe ku bwacu twebwe icyo tureba ni ibirebana n'itorero, umuhamagaro wo gusohoka, kwitegura kubw'umunsi w'ubwiza w'icyubahiro wo kugaruka kwa Yesu Kristo umwami wacu, kuko uko niko byabwiye umwene data Branham, nk'uko Yohana Umubatiza yoherejwe nk'integuza yo kuza kwa mbere kwa Kristo, ni nako n'ubutumwa wahawe buzaba integuza yo kugaruka k'umwami wacu, kandi buzagera ku isi yose. Uyu munsi iri sezerano rya Bibiliya rirasohoye, naryo ryasohoye mu isi yose imbere yacu, kandi dushobora kuvuga tuti, dushobora kubura amaso yacu tukareba hejuru, tukararama, tukamenya yuko gucungurwa kwacu kwegereje. Kandi nanone kubwo babandi badashobora kwizera nk'uko ibyanditswe bivuga, nubwo byose bizasohora, nubwo batizera, ariko Imana izasohoza ibyo yateguye byose kandi yavuze mu ijambo ryayo, yaba mu isezerano rya kera n'irishya. Yarabivuze kandi yemera ko byandikwa. Hano tuhafite rwose guhabwa icyerekezo neza mu nzego zose. Umwami wacu ashimwe kandi ahimbazwe ku bw'ibyo. Nanone kandi bwo gusoza, kandi ndashaka no kubitsindagira, umurimo wo gucungura warasohoye ku musaraba i Golgotha, kandi twemeye uwo murimo n'imitima yacu yose, twarawemeye, turashima ku bw'iby'Imana yakoze ku bwacu. Niyo yonyine dushima, niyo dusenga, niyo duhimbaza, kuko yasohoje ibikomeye ku bwacu. Ushobora kwizera wese uyu munsi iki byanditswe bivuga, kandi nk'uko ibyanditswe bivuga nyine, yagiriwe ubuntu imbere y'Imana. Ariko udashobora kwizera Imana aba yise Imana inyabinyoma, niko byanditse. Uko niko intumwa Yohana yabyanditse, aravuga ati, twizera Imana, twizera amagambo y'Imana, kandi twizera rwose ko twegereye kugaruka kwa Yesu Kristo umwami wacu. Kandi abafite amatwi yo bose yo kumva babashe kumva iby'umwuka abwira amatorero. Kandi noneho harakurikiraho isezerano, uzanesha azaragwa byose. Imana umwami ibashe guha umugisha iyi minsi nayo, yaba kuwa gatandatu wa Pasika n'icyumweru cya Pasika, itanga umugisha mu buryo budasanzwe. Abantu bose bakire imbabazi z'ibyaha byabo, abantu bose mu kwizera babashe kwemera no kwakira ibyo twahawe. Ubwo umwami wacu umukiza umucunguzi yavugaga ati ku musaraba, avuga ati byose birasohoye. Imana yari iri muri Kristo, maze yiyunga n'abari mu isi, kandi nawe nanjye twabashije kumwemera no kubyizera mu kwizera. Kandi tuzabona umukiza wacu umwami wacu, kuko niko byanditswe ngo, abasanzwe biteguye binjirana nawe mu bukwe bw'umwana w'intama, maze inzugi zirakingwa. Imana umwami itanga ubuntu bwayo kugira ngo abantu bose babashe kwizeza imitima yabo mu izina ryera rya Yesu Kristo. Amen. Dusenge. Seigneur Dieu tout-puissant, Mwami Imana ishobora byose, n'umutima wanjye wose ndagushimira kubw'ubushobozi n'uburyo watanze ubwo dufite, yaba ari hano hantu, turi hano hantu kugira ngo tubwirize ijambo ryawe ry'agaciro,
ribasha kumvwa ku isi yose. Par tous ceux qui ont trouvé grâce auprès de toi. Hirya no hino ababonye ubuntu imbere yawe, bakugiraho ubuntu bose, abizera bose. Nous vivrons l'achèvement de ton œuvre. Tuzabona gusozwa k'umurimo wawe mwami. Mwami mukundwa, ufungure buri wese amaso n'umutima kugira ngo babashe gusobanukirwa ibyanditswe, kandi uduhishure ijambo ryawe, kandi uduhe rwose kugira umugabane wuzuye ku murimo wacungujwe wo gucungura wasojwe, binyuze ku maraso yawe yera kandi y'igiciro. Soit la reconnaissance dans toute l'éternité. Soit t'apporter la reconnaissance dans toute l'éternité, dans le saint nom de Jésus. Ibyo rwose mwami mukundwa, ni wowe ukwiye gushimwa, ni wowe ukwiye guhimbazwa iteka ryose. Tukuzaniye ishimwe rwose iteka ryose mu izina. Amen. Ce ne sont pas mes mérites, c'est lui qui me l'a accordé. Seigneur, que je puisse utiliser cela pour éclairer. Ibyo mfite kandi by'agaciro kuri jye ntabwo ari ibyo nkwiriye, ahubwo niwe wabimpaye. Oh Seigneur, mwami mbashe kubikoresha kugira ngo murike ku nzira yanjye. Ungire ubuntu rwose. montre-moi mwami où je serai aujourd'hui et que tu m'as agréé. Ufungure igitwikirizo, uvaneho igitwikirizo kugira ngo mbashe kureba, mbashe kubona ibyo wankoreye. Unyereka aho nagombye ndi kuba uyu munsi, kandi none ukaba waranyemeye. Mwami utekereze ko turi abantu bibagirwa kandi b'abanyantege nke. Utugirire ubuntu kandi utubere maso de son amour et de sa miséricorde. Mais nta cyiza nakoze, c'était mes péchés. Ahubwo Yesu yanyakiriye ukundi. Ntabwo nkwiye urukundo rwe n'imbabazi ze, ahubwo ko ibyaha byanjye n'amakosa yanjye nibyo yishyizeho, nibyo arankunda. Ntabwo nshobora kubisobanukirwa. Mvaneho igitwikirizo kugira ngo mbashe kubona ibyo wakoze. Unyereke ese nagombye kuba ndi hehe uyu munsi, none ukaba waranyemeye. Wibuke ko turi abantu bibagirwa kandi b'abanyantege nke. Utugirire ubuntu kandi ube maso kuri twe, tubere maso. Iyo turebye kuri wowe, iyo nkurebye nshobora kuvuga nti rwose nshobora kugushimira kubera ko wampishuriye ijambo ryawe. Unyuzuze umwuka wawe kandi undindire mu gukiranuka kubera ko urankunda. Mwami wanjye, mvaneho igitwikirizo kugira ngo mbashe kubona ibyo wakoze. Unyereke aho nagombye kuba ndi uyu munsi, none ukaba waranyemeye. Ntiwibagirwe ko turi abantu bibagirwa kandi b'abanyantege nke, ahubwo tugire ubuntu mwami, kandi utubere maso, ube maso ku bwacu. Umvaneho igitwikirizo, kugira ngo mbashe kubona ibyo wakoze ku bwanjye. Unyereka aho nagombye kuba ndi uyu munsi, none ukaba waranyemeye.